Ni mama, ndagukundaga pe. Koko? Bura isaha, haba ijoro n'amanywa, ndaraga ari wowe gusa ndi kubona imbere yanjye. Mane yanjye, biranunguye. Gusa wambujije amahwemo, wambujije mbese numvaga uzi ngutekereje, numvaga ntazanapfa, ni impamo. Akuri n'akabogari. Nkundaga izo minwa zawe rero, ukuntu useka. Oh, iyo nseko yawe unsekera, oh. Mbega ishinya! None uzi ko utangiye kuntera isoni? None ufite hano mu izosi. Neza. Ajyana cya bihogo bihotora amahembe mu ibahasha. Kuko umubona. Ni impamo. Byose koko. Gusa nyine nanjye ndabyishimiye. Oh, Utuntu uri urakoze. kumbwira. Nuko urakoze mbega, oh. Ariko nawe uracyakomeye, urakaje. Ndacyari umusore. Nuko ari ikibazo cy'igihe. Naho ubundi nanjye None se bebiyo? Ko Ndi igitiyo. Bebiyo. Ubwo bivuze iki? My sweetheart, ni urukundo rwanjye, ndagukunda. Nibwo busobanuro. Oh, urakoze. Urampumurira. Ayo we, oya, ni wowe umpumuriraga. Se nyine bebiyo, nari mfite akabazo kankomereye. Akahe kabazo? Apana problème, mujya tukundanaga, ni cyahe kibazo? Se nyine mama nimugoroba yaraye akubise akaboko mu mavuta, arangije arashya, none ubu Ayowe! Kujya. Kunutse? Nuko mutamujyanye ku bitaro? Kandi nta mafaranga mfite. Ayowe, ibyo rero simba mbizi rwose. Ntugahangayike, mpari nangahe birangarurira 4. Oya, 10,000. 10,000. Ego, kumenza yahiye n'inda. Yaye baby, umva, yahiye. None ikintu kibabaje se, amafaranga agura umuti banciye 30,000 ngo kugura umuti gusa, umuti. Noneho gato ko gusigaho. Iyi mugurisha umuvuza akire. Shashu mana, yahiye, umva se. Ariko ntaco, reka nago ngaguye. Nta kibazo. Angahe? Ni 20,000. Ntabwo mba nshaka kukubona gusa udahangayitse. 3, 4. Ntaco. Rwose ewe. Kuri nyine wumve ngo byari byampangayikishije. Oya, ibibazo ntibishire. Ndagukunda ni impamo. Aho uzagwa niho nzagwa, nzagusasira igituza nkorose atabevuro. Ayo. Reba ko nsigaye ngenda muri izi karitsiye. Izi. Umva, ntafite amavuta ya baby hair, mana. Udafite? Birambangamira, amavuta ya baby hair. Amavuta gihera. Iya baby hair. Ibaze kubona umukobwa w'ikizingerezi nkanjye, uri kumbona Ayo we! Nambaye muri iyi karitsiye nta baby hair mfite, biba bibabaje. Ago mahera agaguraga ngahe? Amavuta, chéri, agura 15,000. Agura 15,000. Noneho numbona na Reka nguhe 5, ubwo nawe urashakaga. Oya, 15 si ubwo 5. Ngafata 10. Oya, ngiraho 5, chéri. Ayiwe! Ubona mbengerana gutya, ukagira ngo ni ibintu gutya byizana. Ariko nande nabyibagizeho. Nshaka ngo uje ahorane ubwo bwiza rero, ubwo budasa, iyo nzo bidahanda sha. Cyizere, wundi niwe wanjye, niwe wanjye. Ayowe! Mwah. Ariko dance burezi kanze igireyo anda, umva se, ayo no. Mbese Fata anda rwose, anda, ntacyo uba utankereye. Umva, shikira rwose. Ntaho badahema buriya, ibyishimo ntacyo umuntu. Ntabwo uzigera ubaho nabi, mari, umva. Nkwemereye sago gaguye si ubwihorera. Ayiwe, ayiwe we! Chéri. Utumye nsinda. Avuta. Shana, ibibazo byawe ufite byose utubazo ufite twinshi. nibikemuke. Umva. Ngenda ahora nkubona wishimye. Shasha. Singa ayewe. Umva, tuza turabyina. Nawe nakubyinira, urabona. Gute? Umuntu ari kubyina, umukobwa ari Gute? kukubyinira, akakumansurira, akaza Ego. Ariko nta rugingo ugiraga. Nkwishyuye byinshi, chéri. Nkwishyuye byinshi. Ahubwo se wari wabona iki? Ni ukuri nyine, umve ngo Nanjye rero Utubazo twose nari nemere mfite. kuzaguha icyo ushaka cyose. Sha, ni ukuri. Reba muvura muto, buriya baba bazibera cya kigabo kitadusanga. Reka twigire imbere. Umva se. My husband! Nzanakugurira ibyo ushaka byose. Kabisa rwose. Ayowe sha, nkunda ukuntu ugenda. Sure. Shanda, narwaye, nturi kubibona, nta mbaraga mfite. Mana, nurutse hose, ndushye, naniwe. Ayowe, ubu se indwara ntabwo igomba guhita sha? Subizi ko ari wowe wenyine ngira. Wumve ngo muri Nanjye twe turi bamwe. nta n'undi muntu njya mbona mu maso yanjye, mbizi neza ko uhari. Ariko rero narembye, narwaye man, umutwe, Ese urwara ute? umugongo. Urwara ute mpari? Basi wajya umbwira uti mfite gahunda yo kurwara kuwa gatatu, Ibaze nkaguha bitanu kurwara bya nta n'amafaranga yo kugura amata ufite. Amafaranga ariko wowe ntuzasabye amafaranga yo kugura amata. Ariko shaka, akira. Izi ni ruturo zingahe? Sha, umufana niba naramamajidiye mana, none ureba nakushutse, uri kubibona ndi kwishima nkavuvuka. Ayowe. Ni amavuta yo kwisiga nyifite. Bingahe aho Yarashize. ngaho? Umva, naravuvutse kandi amavuta yagura 10,000. Yesu Kristo wanjye! 10? Umva, Si, ntabwo wabyumva. Aruzuye ubwo nyine urafatana Oya. n'ariya. Nese kandi hano ndakuramo y'amata, chéri. Sha, Ah, chéri, ashure ukuntu w'ikibogari. No. Reba ukuntu ku Mana yanjye none None kumpa amafaranga reka byakunaniye. nkubwize ukuri. Buriya polisi iriya yaba nayigiraga inama ikazakora ipingu rihuye n'iryanjye kugira ngo mve urukundo ngukunda ku izina ry'Imana, noneho rikaza rikajya rimfata gutya Uri kunyica, uri kunyica. Nkwishe he? Wagize. Nkwishe he? Reka ndikande we, reka ndikande we. Umva se, none se ndajya kwa muganga koko? Ntabwo urumva utagiye N'imvura kwa muganga? iraguye, ntabwo uri kubona ko imvura iguye koko? Ese Mana! n'imbaraga afite urumva utagerayo? Gute se? Naguterura rwose. Shyamba barira nawe. Umva Ndashaka nkubwire. gutega. Ibintu by'ingoma bakakubwira. Ya bugufi serious kwa muganga. Mva mwana, ntusi hehe sha? Banguka we, banguka. Ngwino nkwereke ibyo utigeze ubona, nkwereke inzozi utigeze urota. Ah, dore ni marayika murinzi. Ah, dore Ii. Wowe ngwino urebe. Banguka ahubwo se umfashe shaka kumwakira, agiye kuza, agiye kuza. Ii. Eh? Banguka wa kintu nkungu, bageze hano utari wazi kuko wanga ngo umariye iki? Nshaka ngo tumfatikanye kumwakira mu marembo. Ii. Ahubwo kera ko wari umuhanzi shabu, nta karimbo ufite mwa ko kwakira umushitsi w'imena? Ii. Wo vayo, vayo, banguka. Ngo nkugabiye urukundo mwari rw'umutima, nyemerera nguhonge amagana. Werega ndi umuhigi kandi nzi kurasa, burya ndi n'umusare nzi kugasha. Iyo amazi ari menshi nkubita umuvumba. Ngwino nzovu idahanda. Ahera we! Waje! Komera sha. Ese urambwira ngo Komera mwana we. uririmbira akaririmbo kandi mbona numva nawe ukashwe. Kera wabyinaga sinyora, nta karirimbo sha? Wowe mfite indirimbo ya danger. Imeze ite? Wowe nahisemo. Ariko sha! Wanjye umukobwa mwiza wanyuze umutima. Wanyuze umutima, yaragunyuze. Ikindi kandi nzi ko witonda, gukunda igihe cyose kugeza igihe isi izashirira. Aho rero niyo mpamvu uzahurira inkoramutima yanjye. Niyo mpamvu buriya natwe atari yagwengera, twari dusangiye icoko, twarabuguzanyaga, ntigeze ntera cyangwa ntere sedoni, twajyaga umujogo umwe. Oh sha, nibyo rero. Ese kurimo kumbwira ngo ni marayika murinzi? Njye mfite ihoho noneho. Umva, nawe se ufite umukunzi? Umva mbese. Umva, ni itara, ni umuseke weya. Umva bikongonzo, bari hano, bari hano. Urumva harimo se? Nawe ufite umukunzi? Umva se, mfasha rero mwana we, atagira ngo banaga n'ikimuga hano. Reba ahantu uje guhenagurikira, uje gukina amabira hirya. Waza ejo bundi, waza ryari, utantere ugazi. Rero mubwire, ndetse mubwire, uyu mwana nubwo wenda uvuga ngo ni ikimuga, nta nubwo ari nuko babisiga babiha wa mugabo utazikoraho. Ehe, jya ugorora imvugo. Mvugo gute se? Uyu ni umuntu nk'abandi, afite uburenganzira bwe. Uyu si ngamubwira hagaraye gutya yemwe, turebe. Mbese ari foreign? Ari foreign ku buryo wamubwira ngo ntahagarare umusoro runaka cyangwa- Rata tutaragurika, urigendera, genda. Wenda muha uburenganzira bwo gutembera nk'umwana, kandi ntabwo ari ikimuga. Ngo tembera nk'umwana ra? N'ufite Ah, ubumuga. Umva, n'ufite ubumuga ntabwo ari ikimuga. Ariko si umuntu wagize. Naho ubundi rero Nawe wari ukumbwira nawe ufite umukunzi se? Nakubwiye ngo ni uko utazi ni umugabo. Babapfakazi wirirwaga mbyanga. Ndakubwiye ngo umukobwa dukundana, my honey sweet, ni murumuna wa Bikira Mariya. Ayo ayo data, none ngo nkugabiye urukundo mwari rw'umutima, nyemerera ngo honge hamagana harega. Ndi umuhigi kandi nzi kurasa, burya ndi n'umusare nzi kugasha. Iyo amazi ari nkunzi nkubita umubu, inoze bidahanda biganza bikabamariza, nzakwegukana. Oh, ihoho pucu. Kuririmba ntabwo nari nzi kuzi. Ayo wowe, ngo shanditse itaripfura rikishipuge tasaripura yazataza kerikiri amusigeri banihi. Oh, Ibyo mbega. Byose urabizi. Ihoho. Ko mbaye Pucu. neza. Kankurebera agatebe sha. Oh, ayo, uyu munsi urampa, uyu munsi urampa. Shubite. Ko mbona uri kundeba gutyo, ko mbona uri kundeba gutyo, shushu wambaye neza. Ndabisanga. Umva rero, nkukumbuye si twaraburiranye. Ntabwo nari nzi ko ugituye muri izi karitsiye, siko nari nzi ko wimutse. Ese ninde wakubwiye ko ndi? Umva, nanjye birantunguye. Ese shu, uyu muntu muraziranye? Muraziranye? Ntuzi? Uyu musaza? Nje kumuha akazi ko gucukura imisarane. Nese siko bambwiye ko wimutse, wongeye ugaruka ina gute? Bo hari ahantu nabonye etaje idafite ntuza amatuwarete, bubatse etaje idafite tuwarete, none ndavuga nti reka nze muha akazi ko kugira ngo yicukure, niko kazi afite. Mana yanjye sha, birantunguye. Ahubwo nanjye birantunguye, uzi ko Mana warangiza ngo murimo yanjye kunyina. Ni ukuri ndakubonye ndikanga ko ntabwo nari nzi ko igituye inaha pe, ni Mbese ukuri. we muraziranye? Ah, nkabona gutyo, nkabona gutyo wacaho agenda, nkabona aje agaruka. Aho mu bijerekani. N'ubu nari nciye kumushakira ikirakara ahantu nyine. Cyo guhoma Hari amajerekani? N'amasafuriya. Bakwipfishije ushaka kumurekura icyo bita umuzinga w'ingumi. Uyu biriya ntubyiteho, kuba yampobese nibyo uri kuvuga. Nese nyine urumva tuba tugomba kwita ku bakozi badukorera, uri kumva, kugira nyine akazi bagakora neza. Ubwo se mubwiye akazi agahoma ibase yanjye nabi, ikongera ikagiva. Ubwo se yose Ako nyine, iyo ako bose si ushaka Yave guhoma party Maris. mwagira sibyo? Yave Naba party kuri. Nayigukorera ntuza nkakugurisha. Ntose kuri kumufata sha? Ibyo si bivuze iki? Eh? Kuri kunsomera ibintu. Ibintu? Ndi kubwiye ngo nsomere ibintu. Uyu ni wa murumuna wa Bikira Mariya nakubwiraga. Murumuna wande? Wa Bikira Mariya. Azira ndakuriza umugore icyari. Oui. Ese uko nkurura ibiki? Ako se ndabona. Uyu simuziranye gute hehe kubyo wapfa kumwiyora kumusuhuza ute gutya? Sinavuye hano umusuhujera. Akuze. Uracyamukaraba mu biki? Uzi ko wagira ngo ndimo kurota. Uri kurota ibiki ye? Iyi ngegera muziranye hehe? Ingegera. Rwa musarani rwanje ugomba Mbese kugucukura umuswa. bugaca bwuzuye, kandi ugeze muri metero 1 nakubwiye metero 36, nzi ko iyanyu muzapfirayo. Urumva, uramenye rero utazankoresha utazaza uramvugisha amagambo menshi ugatuma ndeka no kuja ndakurangira ibiraka byo kujana ibisheke ku isoko. Ariko gucukurira tuwarete? Ni umukarani wanje. Nawe unyozaga ibirenge iyo ndi kumva na Warangije kuvumbura? mfite amafaranga. Mvumvura ibiki? Warangije kuvumbura? Ibiki? Ah, yego sha. Oh Zambi, oh Zambi, kucukuna kucukuda, oh. Karuvati. Eh? Uba wayambaye nabi. Oya, kana nayikuremo, navuze nti nkwakire neza. Oh, katurebe. None se wayimpaye? Kuniga. Kuniga. Uri bayihene nyine. Ihene seke mbaka nkwereke, taha uyu mukobwa umuziheke. Ahubwo ubwo uri nyagazi cyangwa urijegeje, uri buguma, uri iki? Chérie. None se uyu mukozi wawe kuteka umugajya koza gucukura toilette? Waje gucukura umusarani. Umukozi we. Ujya umanza ucukure ntuza akayihura urwina. Akosha wanjye, akazi, reka nkubaze. Ngegera gute? Muri telefone yawe nanditseho Chouchou B. Wowe ndakuzi se ahubwo? Nyita hano, nyita iki? Ngo ngo iki? None ngo iki? None ngo njye mbaye Jewe umukozi wawe. ndakuzi ku buryo uvuga ngo muri Wanditseho telefone nde? yanjye. Chouchou B. Rahira. Ntabyo, ntabwo muzi. Kandi njyewe yaranditseho baby yo, yanyise baby yo. Urumva nyiragenda tubadirisha. Nawe se muraziranye? Muziranye mu biki? Ntabwo. Mu ruhe rwego? Umva nkubwire, uretse nkwereke message yanyohereje ejo bundi. Ubwo arashaka Arimo kumbwira ngo ntubyemere. Urumva? Arimo kumbwira ngo Kukubwira ngo tonde. Uretse uyu mukobwa. Arimo kumbwira ngo nimwohereze amafaranga 2000, ngo mama we ngo yaguye mu ntuza, ngo amavuta yamutarukiye, ngo ajye kwivuza. Yego bikira, nanjye ico nico yakinyandikiye ejo bundi. Kwa Ngo nyina kangahe? ngo atarukiwe n'amavuta ari gukaranga, ngo nimba ari intoryi Intoryi. z'imbumbuzi nibyo. Intoryi. Nuko- Kandi yamubujije ngo, kandi yamubujije kuziteka. Rahira, uzi amafaranga namuhaye? 32,000. Uretse nkwereke n'indi. Nabwo bigeze ku mugoroba. Itonde. Iyi ngiyi yanyandikiye ambwira ngo muri korona bamufungiye muri stade, Ayiga data. mwohereza 10,000 by'amande bamuciye. Kubyemera wasanga None se yagiye muri nkubwiye, telefone Ok, yawe. ngiye kumuhamagara, ngiye kuhamagara nimero ye, nititaba ndamenya ko tutaziranye. Umva, simanze Kandi nkubwire. telefone yanjye barayibye. Jeje bundi yarambwiye. Aha, telefone babi. Telefone yanjye barayibye, si wowe wanyemeye. Itonde wanjye, turaho. Jeje bundi yarambwiye ngo ibyo ngibyo byambaye by'amavuta nibyo yambwiye. Mwoheze 32,000, arambwira ngo nyina ngo babaye basubijeho ibere ryawe rihavuye, ngo amavuta garihunguye, none ngo ariko se ngo afite ikibazo, ngo se ngo aguye muri bordure, ngo yishwe nimba ari n'igare, shiraho ibindi 20,000. Si bukeye burakeye aravuga ngo Ndebera ino message, we yisome nawe, uruzi gusoma. Baby yo. Ehe, ifoto si ngiyi? Wamfasha ukambabarira, mama yongeye gupfa, yari yazutse nimugoroba yongeye gupfa. Ngo uyu ni mukuru wawe. Ngo mukuru wawe ngo baramufunze. Ngaho. None ngo Urarekera aho. Umva. Ngaho. Kano gasaza kihorere, nta n'ikintu ngiye mpangana. Gusa icyo Ngo iki? Wese dupanga iki? Ngo iki wandayawe? Ndakuzi. Ukumbira umunyamanyanga gutya, ibyo yagukoraga nanjye nibyo yankoraga. Rata shu ya étage akajya gukora iriya toilette, uri kumva neza? Ngo iki? Umva se wowe, ujya ku isi iriya zina nje ndi baby yo. Njyewe ndi Chouchou B. Ako uru ruzingo urabona ngiye narwemerera. Uruzingo ni siko kandi ndavuze ngo Reba mpeze abagabo, amafaranga. reba Mpereza abagabo. amafaranga Chérie, ganjye. wanabaye. Mpereza amafaranga ganjye, ndavuga ngo mpeze amafaranga ganjye. Kunyihakana. Karindagire. Shuma ntabaye. Reba ubusabusa babaga bari kubunza sa, bakaturagira, bakadushuka. None ibaze nawe, turimo gupfa ubusa ngo umukobwa Nanjye ngo ntegereje umuhinda, ngo ntegereje umuzungu, nshaka kuzabahiga mwese. Ubu wasanga avuye ahangaha, avuye ahandi nk'atandatu cyangwa ahangaha. Ni sikuru tukutera. Ariko ibyo ngibyo byose, ufite business mbi kandi ugomba kugombera vuba. Sha, nimwe muzarama mw'iyi si mufite business ya original. Ikintu cyambabaje, umuriro warabuze iwanjye sha, muhereza amafaranga 6000. Ariko si rwa mugani rwa generoza ngo ko kitavagaho, none reka bikirire, ni twebwe bimbwa kwirwa turahonga guhongera ubwo busabusa. Reba iryo jisho sha. Umuntu agatuma twicana, eh? Agatuma twicana. Ariko kandi uzi ibintu byanjye byose ndamutaka. Buretse nkwereke, ngwino hano nkubwire. Umva rero, nje ntabwo mpfaga guhomba gutya bujebuje. Namutakajeho 700,000. Ntaba nawe. Mpeba ntanga ngo nyina ngo se ngo imiryango ngo iki, ngo inzara, ngo mu nkono bigenze bite. Ubu si ishyamba nagurishije. Tumufate tumutandurire mu inzu, tumupompe bihwane. Icyarimwe. Eh? Icyarimwe si ikibazo, ni iki arega? Izi ni inda zakutse. Ko nibyo. Eh? Gahunda ihari, weho ikintu kirahaba, uramfasha amaguru manzi. Ninjye ubanza. Urabanza si gute? Ninjye watakaje. Nyine reka. Ninjye watakaje. Watakaje byinshi, ni wese wowe wamutumiye. Umva nkubwire. Wese ujya kumupombera mu nzu yawe? Nta kibazo. Ni mu nzu yawe se? Nta kibazo, ariko twese tukuremo esheke icyarimwe. Esheke cyane ni kuko ntabwo yaducika. Vayo hano. Cyangwa wa muntu ni igini. Uzi ko iyi ndaya yabwigiye? Reka ngo upombere, twaba tubaye abatinganyi.